Hey guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza cyane, nanjye meze neza ndashima Imana. Ejo bundi twakoze video kuri application Biti Valuve, tugaragaza uburyo ushobora gufunguraho akawunti bakaguhereza amadolari atatu y'ikaze, aho twari twifashishije video y'umutipe wakoze akabasha kugera ku madolari 7 ndetse akatwereka n'uburyo bakleminga. Hari abantu rero bari bakoze iyo application cyangwa se bakoze registration bakora KYC ako batari ba verified. Nanjye ntabwo nakabaye verified ndimo. Aka kanya rero tugiye kureba noneho ni gute umuntu wamaze kuba verified wamaze guhabwa welcome bonus y'amadolari 3 ni gute ya claiminga akagera kuri account ye. Nyuma y'iyi video none ndaza gukora na video y'uburyo wabikura ayo mafaranga. Okay guys, reka dutangire rero turebe uburyo bakleminga amadolari 3 yawe baguhaye mu gihe KYC wamaze kuyipasinga ukaba verified. Nanjye namaze kuba verified, niyo mpamvu mpisemo gukora video mbere ko noneho uburyo dukleminga ayo madolari. Kanda subscribe rero kugira ngo tubana tuzacikwa na video dukora zacu za buri munsi, kuko iyi channel icaho utuntu tw'ubwenge, kandi video uyihereze like nimba wayikunze uyikore na share. Okay guys, turatangiye rero, reka turebe uko wakleminga ari amadolari 3. Dore application Biti Valuve niyo uraza usacinge, dore ni application imeze gutya. Birumvikana bara umaze kuyifungura wowe urayizi, uraza rero uyifungure gutya. Numara kuyifungura noneho uraza ushiremo passcode yawe, uze uyishiremo. Numara kuyishiramo ubwo urinjira. Ukigera hano rero urahita uza kuri hano handitse account, ubwo ugiye ngure ko wamaze kuba verified. Uraza no kuri account, numara kuza kuri account noneho uhita uza ukande, uhakande. Numara kuhakanda urahita uza hano handitse ngo verification. Hano ahita uza hano handitse verification, naho uhakande. Numara kuhakanda noneho urabona kano kantu kanditseho ngo KYC verification are processed between 24 hours. Guys, najya mbabwira ko nubwo avuga ngo 24 hours, amasaha abashobora kurenga akagira nko muri 48, 96, kuko nkanjye nayikoreye hashize amasaha 96 nyikoze. Okay, urahita uza rero hano, wowe urahita uza wiyizira hano hari 24 hours urebe ko wabari verified. Nimba uti wa verifyinga phone number waza ukayiverifyinga, byo biroshe ukayishiramo hano ukayiverifyinga, hakabaho kakabara k'umutuku. Uraza rero ukananditse ngo verified. Niyo kananditse ngo verified, uraza noneho urebe ko verification yawe yabaye completed. Urabona ko hano verification ya mbere yari email yabaye verified, murabibona. Verification ya kabiri ni twa tumaze dukora iyo bita identity verification cyangwa selfie, ariyo KYC. Murabona ko nayo yabaye verification, yabaye verified mu ibara ry'umutuku. Icyo dusigaye no kuverifyinga proof of verification, ariko iyi ntabwo yihutirwa cyane, nayo tuzayiverifyinga mbere uko bayiverify. Ubu rero urabona ko iyi account yamaze kuba verified. Noneho iyo account yawe yabaye verified, ibundi bakikuverifya mbere ko uzana hano muri application, bahita guheza kuri email yawe bakakubwira ko wamaze kuba verified. Hano hari utuntu nka tungahe bari kutubaza dutatu. Aha natweka tuturebeho mbere ko tujya kuri email. Bavuze ngo how do you like others to see your name during trade. Ngo mbese ni gute ubundi iyi exchange ku batayizi exchange nkuko tuzi ziraza Binance, za OKX, za FMC Pay, za Mexa n'izindi. Iyi nayo exchange. Urabona hano handitse ngo ushobora guhitamo bajye babona izina rimwe hano, cyangwa izina rimwe bakabona na initial yandi mazina, cyangwa se ukavuga ngo full name cyangwa se hide full name, bitewe n'icyo uhisemo. Reka njye rero nihitiremo full name, bajye babona izina ryanjye ryose, ntacyo bitwaye nawe wahitamo icyo ushaka. Noneho hano nkuko nakubwiye, ukimara kuba verified, mbere y'uko uza no kuri application bahita bayiguha kuri email. Reka dusubire inyuma tujye muri email turebe noneho uko email iza imeze. Noneho turaza kugaruka hano no turebe uburyo ukleminga ya madolari yawe 3 baguha y'ikaze.
uraza hano rero kuri email yawe, uraza hano kuri email, numara kuza kuri email uze muri Gmail hano, uraza no muri Gmail utegeze Gmail yawe ifunguke. Yes, nimara gufunguka rero urabona ko email baduhaye dore ngizi, email ya mbere yaje saa 8:43 aho batubwiye ngo turebe Bitvaluve, your account is KYC verified. Mango bambwira ko KYC yanjye yabaye verified. Thank you for submitting the document. We have checked and verified your account. Log in to your account and start trading instantly. Hano rero ushaka gutangira gutradinga, urabona ko babimbwisha kanda hano muri login ngahita ninjiramo direct, cyangwa se ngaca muri application. Guys, irakwamaze kora subscribe, dukomeze noneho tureba uburyo ba claiminga ziriya USDT 3 cyangwa amadolari 3. Reka tugaruke hano muri email ya kabiri, murabona ko nese batubwira ngo you just received this 3 USDT. Tukatuyifungure neza, nase tubwira ngo Bitvaluve P2P cryptocurrency exchange in exchange nkuko bisanzwe. Basa tubwira ngo you just received the 3 USDT. Murabibona hano amadolari yacu 3 twamaze kuyabona nkuko babitweretse. Reka wenda mbibereke neza niba utari kubibona, gibe hano babitubwiye. You just received 3 USDT. Bavuga ngo thank you for verifying your account. We credited a small reward in your account. Simply check out your affiliate page for info. Okay, none hano tugiye kujya kuri affiliate reward. Affiliate reward rero katenye gucara kujya bidatinda, ikatwisubira muri application yacu nkuko bisanzwe. Niturangiza tujye hano muri Bitvaluve tufunguye, birumvikana. Nurangiza ushiremo code yawe yo kwinjiriraho, nanjye nyishizemo. Noneho nurangiza urahita uza usubire inyuma gatoya, noneho uze hano handitse ngo account. Urahita uza hano handitse ngo account nkuko bisanzwe. Numara kuhagera uraza noneho yes namwe turi, noneho urahita uza hano handitse ngo affiliate. Hano urahita uza hano handitse affiliate. Reka ngende gakeya kugira ngo mubibone. Hano kuri affiliate niho urahita ukana nkuko bitubwiye. Noneho numara kwakanda urahita ubona hano iyo bita bavuze ngo earn with Bitvaluve, invite friend and start making money. Nuvuga ngo aha niho wanyura utumira inshuti zawe ukabanza ugatangira kubona reward. Hano iyi ni invitation code irimo na referral code, murayibona. Noneho urayikopiya hano, amakwikopiya ukaheza inshuti yawe yakwinjira, bikaba ari sambibutsa ko iyi link ndesha mu description y'iyi video, ndetse ku bantu bashaka kwinjira mu kinjira, ndetse na link ya video y'uburyo biyandikisha nayo ndaza kuyishiramo. Noneho rero hano urabona ko amadolari 3 yacu ngaya bayaduhaye. Nizere ko uri kuyabona neza. Reward balance ni 3 USDT. Guys, amadolari 3 ni 1500. Mwibuke ko idolari rigeze ku 1450, hafi 1500. Numva ko ni 1500 n'amafaranga menshi guys, utagomba gucikwa. Nawe gerageza uyakorere. None urangiza rero urahita uza wikandira hano handitse ngo, urahita uza kandi hano handitse ngo claim hano, ubundi uzu kandi claim. Nyuma ukanda claim ubundi bahise bambwira ngo kavuyeho. Sorry gatoya kanze ndebe. Okay, hano guys bivuze ko ngomba kuba mfite byibura amadolari 5, ariko ibintu ntacyo bitwaye. Nenze ko claiming addict bishoboka, ariko nta kibazo. Nuvuga ngo ntagira abantu undi muntu nyinjiriraho nzahita claiming guys. Nuvuga ngo hano ubuntu buryo claiming amadolari, ariko murabona ko ku claiming amadolari bisaba kuba byibura ufiteho amadolari 5. Ibyo ntacyo bitwaye. Nitugira ko amadolari 5 undi muntu wese uri bwinjire turagenda tubona amadolari. Nitumara kubona amadolari 5 rero kuya claiming biraba bishoboka. Ikinze nuko tubwiye ko minimum claim ari amadolari 5. Bahise bavuga ngo refer more people. Akantu mwakabonye guys. Rero ni gutya aya madolari uyakorera kuya claiming. Umaze kuya claiming rero ahita ajya kuri wallet yawe hano, ahita ajya hano kuri wallet, ubundi ukaza kuyabona hano byoroshe. Hano
niho uhita ubona Bitvaluve ufiteho n'amadolari ufiteho kuri kano kantu, kuri kano kantu guys niho ubonera amadolari ufiteho, aha kuri kano niho n'amadolari ufiteho na Bitvaluve ufiteho guys. Rero ubu ni uburyo bwo kureminga, nimba amaze kuba verified ndakwinginze ugende uclaiminge aya madolari kandi ugumye utumira abantu kugira ngo ubone amadolari menshi guys. Ndabakunda cyane guys, ndagushimiye wowe warebye video ukayirangiza, nizere ko wasobanukiwe ibyo ugomba gukora kugira ngo ubashe kureminga ari amadolari 3, kandi nizere ko iyi video igufashije. Rero ndagusabye nimba iyi video wayikunze ntugende utehereje like kandi uyikoreshe ya, bityo ukanda no kuri subscribe kugira ngo tujye tubana muri video zacu zitandukanye. Ciao ciao.